None se muzehe, ko tubona abahanzikazi muri iyi minsi batakikoza utwenda, basigaye bajya ku rubyiniro bambaye ubusa buri buri, mu gihe cyanyu ntabwo niko byari bimeze? Mu gihe cyacu rero hari hagezweho bariya bakecuru mubona ba Knowless, n'uriya mukecuru buriya uherutse gutabaruka umwaka ushize, uyu witwa Young Grace, nawe yari agezweho muri iyo myaka. Ndabyibuka neza. Hari n'undi mukecuru utabarutse ejo bundi muri, ndumva yaratabarutse muri 2045 na gatandatu gutyo, ejo bundi, yitwaga Priscilla, nawe icyo gihe yari agezweho mw'abana mwe. Abo nibo wabonaga bakanyakanya mu kugerageza wenda gukora umuziki no kwambara wenda utuntu tugufi mu myaka yacu, ariko ko biri barambaraga wenda twari tugufi, ariko ubona bambaye. None se muzehe, muri aba bahanzi bose utubwiye, ninde wemeraga? Ahubwo se mugira ngo uwo tutemeranaga ni uwuhe? Buriya bari abakecuru bose nababwiye, bamwe bari bariya batabarutse, hari abandi bakiriho nka bariya ba Knowless, bariya bose iyo byageraga muri wikendi barampamagaraga tukajya ahantu tukamera neza mw'abana mwe. Dusangira rwose, ubona ni ibintu byiza cyane. Ndetse urabona uyu musaza ejo bundi uherutse gutabaruka, ejo bundi muri za 2040, ndumva yaratabarutse muri za 2043, uyu Bruce Melody, uriya rwose mu myaka yacu yari inshuti yanjye, yari inshuti yanjye. Nuko sha yarapfuye arambabaza. Nimureba uyu musaza ejo bundi waje kundeba hano turimo twiganira, uyu Lil G, Uyu musaza Lil G buriya mu myaka yacu indirimbo ye ya mbere ni njye wamugiye wamuhaye ibitekerezo byo kuyikora, Nari manager we mu myaka yacu. Ya, ikiganiro n'abana muri 50 nakagaruka, kandi ndabakunda cyane. Nimuve kuri Neni TV. Nawe utaha, ciao ciao.